ko uranyumvira iyo nshinzi. Umutima wanje ndumva nta mahoro mfise, ndumva nyine meze nk'umuntu mfise, ndumva ngoma mfise amajwi niyagiriza mu mutima. None ndashaka ndabasaba imbabazi ku byabaye byose, byose mumbabarire n'ukuri. Kwasuhuza kandi tubahaye ikaze kuri Jane and Bertrand Show. Muraho, murakomeye. Natwe turaho turashima Imana. Ni amahoro mu rugo rwacu, ni amahoro. Imana iraturinze, nizere ko namwe ibarinze. Turabashuje rero mwese muri mu bihugu bitandukanye bigize iyi si yacu, aho mudukurikirana hose. Turakubwira ngo mwaramutse aho bikiri mu gitondo, kandi abandi ijoro ryiza. Ndabizi neza ko dufite abantu benshi batuye hanze mu bihugu byo hanze badukurikira kandi badukunda. Mudushyigikira muri byinshi, tubona comment zanyu, tukabona share like zanyu. Imana ibaduhera umugisha. Akoze iki kigabo kiba kindeba, akwaretse kundeba ukatuma nivugira neza. Rata ndabakunda kandi ndabashimye. Suzuza abakunzi bacu. Ndase bakunzi bacu, nawe ndabasuje cyane. Nukuri by'umwihariko ndabakunda cyane. Murabizi, murabizi baba Canada, baba Canada, murabizi aho muri ya aba diaspora bose aho muri mu bindi bihugu bitandukanye. Nukuri turabakunda cyane, kandi n'abanyarwanda namwe nukuri turabemera. Rero nanjye naramutse neza, nukuri naramutse amahoro wenyine. Nese umwe mu nzu uhuza abakunzi bacu, ninjye urimo gusuhuza njyenyine. Iyo naramutse amahoro, nawe aba yaramutse amahoro, sibyo ra? Kwabaye umwe, ntitwabaye umwe, kike n'ubuze ko tukiri babiri, tukiri babiri. Honese rero naramutse neza, naramutse amahoro. Ni ukuri niriwe n'impore byose byose byose, kandi ndabakunda cyane. Rero reka nsubize Sheri, dusengere Imana Sheri, reka mbasengere. Haza ariko dusenge mu kinyagatulika turebe. Ku izina ry'Imana ntibikimenyetso ndakinyuranye. Okay, nta cyo nitabije. Buhoraho aramahoro yawe, nawe uririmba. Ni buhoraho ari byishimo byawe, komeza komeza inzira watangiye, wicikinege wahisemo neza, nyagasani muri kumwe. Akoze kuririmba ngo uyu muntu aririmbye ngo abasenze kabiri, sibyo ra? Twasenze. Twasenze byarangiye. Ibyo ni mu kinyagatulika si twaririmbye? Cyane, naho ni ugusenga kabiri. Imana iduhane umugisha, kandi Imana iyobore iki kiganiro mu izina rya Yesu. Ya Sheri, umeze neza? Umeze neza cyane. Ndabibona n'abakunzi bacu bameze neza. Utameze neza tumubwira ngo niyihangane, uyu munsi byanze ariko ejo bizakunda. Bizakunda n'ukuri. Umunsi uri mu bitaro urarwaye, ariko ejo uzaba mu bitaro, wongere ugire ubuzima buzima, wongere wumve ko kubaho wishimye bimera. Rero Imana ibahe umugisha kudukurikira, kandi n'umuri tubahaye ikazi. Sheri, tujye gukora iki kiganiro? Tujye gukora ikiganiro kiri fire. Aha. Cy'umuriro kabisa, umva. Teye gute? Tujye gushimira abantu. Tujye gushimira abantu. Tubinyujije he? Tubinyujije mu ma komantari. Tujye gusoma, hari ikiganiro tujye kureba ama komantari yacyo. Noneho tubashimire abafana bacu, abakunzi bacu. Noneho tubagire ute, tunazisome just. Tuzisome, tunazisubize, hanyuma tubabwire nyuma ikiri inyuma z'izo mesaje. Izo mesaje. Ya, ngira ngo ni ibiganiro bitatu, turi busome nka komantari, ntituzitindemo cyane, tuzisobanura. Reka dusome nka komantari z'ibiganiro bitatu, icumi icumi zibanza, cyangwa tugende duhitamo izo dusoma. Tugende duhitamo basi. Tugende duhitamo. Noneho, nanjye ndagufasha. Reka njye mpere kuri part 1. Part 1. Icya kindi cya wa murundi kazi. Yego. Sibyo? Cya wa murundi kazi. Ya. Part 1. Bo, so ndahitamo ndamenya mita mizi. Bo, reka mpere ku yitwa muraza kumva icyo dushaka kuzivuga aho izo commentaire, nicyo dushaka ko nicyo tugamije. Ako myigiye sanga kamikoro gatoya. Pana cyane. Ya, katubanze uwizi y'Imana animali.
yavuze ati iyo dayimoni imana itembereze mu izina rya Yesu komeza mwikundanire abo abo bibabaza bihangane sibyo wano wa mbere wa kabiri wo bitwa Darian Nitunga yavuze ati ndabakunda cyane abarundi mwumve ko tubakurikira jewe nkunda ukuntu mukundana yo natakuragukunda ndapa gi Burundi kandi abindi nziza n'imbyisomeze ngo zose nimukuzisoma Jenny wanje na Bertrand mukomere cyane imana iri kumwe namwe bakunzi bacu abarundi turabakunda sha turabizi pe ariko nyine ntabwo abara mu turyarya akazi witwa Ariane ati hariho ibitukishe ku isi Yesu ashishikare abahaga yanyu abahagati yanyu beza Jenny uzoze uzabatuzanira ibyo bisuma by'abagabo babandi byibabagabo babandi akazi undi witwa ngo Ingabire Evangeline rata imana ibubakure iminwa y'abantu ibubakire gutyo kazi kwa Seira Emerusenge mana sinyuru mu Rwanda uwo ni umunyaya kananishi akazi undi witwa Anita Ninahazwe muduhe namba y'iyo ndaya kuko birambabaje undi imakire uwimana mwitondere igitsina gore batazabaroga cyane Jenny nabo wita inshuti harimo abakugirira nabi njye ndi umumama ndabaruta mumenye ubwenge abenshi baba bafite ishyari imana ibahe imigisha kandi barinde amen akazi undi witwa Mercy mbega ndumiwe iyo ndindagire ndayikomeje ariko izo ndaya zizi imisozi umuntu aba yaratereye Jenny we tuza uwo ni umugabo wawe imana yakwihereye sha ntibakakurindagireho bon akaza undi witwa Daniel niyindorera nawe yagarutse ati ko numva bitoroshye gusa abo bose mubirengagize mwikundanire abashuka kuko bibaho akazi undi witwa uwo Arine niyo nzima uwo ni umukozi wo mu nzu akora mu kinindo nubwo yababwiye ngo nta kazi afise urumva ko abarundi bamwe bahise bamumenya bamenya uwo ari we ntabwo rero nta nubwo ari prank ashobora abantu benshi bavuze ngo ni prank ngo ni ibiki n'ibiki ntabwo ari prank byari byo turaza no kubaha ukuri kwabyo ati akazi undi witwa Ivona yandereye opu izina rya Yesu akazi undi witwa Soso Bertrand and Jen mpora nkurikira ibintu byanyu kandi nanjye ndi umurundi kazi gusa sinkunda kwandika commentaire nashaka kubaha impanuro mwubake urugo rwanyu murekane n'inzererezi nagira ngo mbabwire ko iki gihe hasutswe amadayimoni menshi cyane yo gusumbura gusenya ingo namwe rero mube maso cyane kuko mwatewe ico ndabagaye ni uko mwamuhaye umwanya ngo mushaka kumenya ico agendereye ntimumenye ko muri ko muganiriza Satani kandi nk'abana b'Imana nta kiganiro dukwiye kugirana na Satani aha rero mwari guca mumwereka ko ibyo yiyumviriye bidashoboka rero musenge cyane ubundi murekane nabo baza bashaka kubinjirira mu rugo ariko mugumye mubaha ibiganiro ashobora kurusenya no mu bundi buryo kuko umwanzi asigaye afise amayeri menshi akoramo dore ko Bertrand yanamuhaye audio yo yikorera ko da nabasabaga kubera amaso urugo rwanyu Kristo Yesu abakomereze urukundo amen akazi undi witwa Sandra Mutoni ati I love you Jenny I love you too akazi undi witwa Sami Jami musenge cyane shitani arabinjirira akazi undi witwa niyo gushima Dorine ndi umurundi mbakurikira buri kanya mbakunda rwose kimwe mwebwe nimukomeze mutange message yigisha by'ukuri izo ni ndaya pe nta murundi yiyubaha ako akora ibyo nako turagukunda akazi undi kwa bukuru Yves
Yvette bukuru Yvette ndabakunda from Burundi so nibaza ko yahubutse uwo mufana ni n'ikigodje mwikomereze urukundo imana iri kumwe namwe akazi iradukunda Clementina yes Jane gucyo gusa akazi undi budete Chris abati ahari urukundo byose birashoboka mukundanye ntawa batandukanye akazi undi kwa nta zina ririho muri bantu beza ni nibereho mutababaye murekane niyo ngegera y'umukobwa abarundi turahari kandi turabakunda turabizi ko mudukunda mama akazi undi Matilde Musanganire Matilde Musanganire ha ayinya Jenny rwose ntukasetse rekana niyo ninja y'umurundi kazi Sami Jamal Sami Jami nawe yatorotse ati atabinjirira gutyo gusa niyo nkuru Oscar yavuze ati turi kumwe bantu banje yego nawe turi kumwe Claudette Byarimana pranka zanyu zizozana byinshi ngaho ubu ni pranka yarazi ko ari pranka Justin ngarukiye uwo muteka mutwe imumutokeshe akazi undi Doriane Nitunga wongira n'umuyaya wo mu Kirundo rekana niyo nzererezi nta bana bo mu Kinindo bafise iyo mico cakora aradukufuje abarundi pe nihangane bakunzi musenge cyane akazi undi Satani itera bwinshi cabise abakobwa hoya arashaka kurusenya pe ahubwo mube maso mwese je numva atakibi cy'uyu mukobwa pe nyumvira uwo ni witwa nde Munezero Ani uwo yari yohereje akazi undi witwa Blessing gira neza yavuze ati Jane usaba imana ibariyo izokugwanira iyo ntambara kuko Satani agira icahagazeho Paul undi akaza avuga ati nta zina yiriho Jane and Bertrand turabakunda cyane akazi uwita Ririane mpinga nzima ati tuje bakeke bose ashyiraho utuntu turi yaramujombera agakantu buri hirira tuje bakeke bose twaje turamusubiza nako turaseka gusa nawe arongera ashyiraho utuntu duseka anjije Uwase Divine aravuga ati ariko nuko mwabikurikire mwari kumwihorera nuko namwe mwishakiraga content urumva nawe yahise avuga ibintu bitagize ni twashakaga content ubwo twagira ngo tumuhisomo kandi binubake n'abantu gutindana nawe tuvugana nawe twagira ngo tumuhisomo kugera ku musozo kandi tubisohore n'abandi bazareberewe cyangwa n'undi ufite kuba yasenyera mugenzi we abireke yes asigaye ntuze byiri nawe ukaje tujyaho witwa Budette Chris yavuze ati ahari urukundo byose birashoboka mukundanye nta babatandukanya Budette Chris nanone ahari urukundo byose ni ya indi yasubiyemo nizo ngizo kuri part 1 ndumva ari iyo gaje part 2 naho nkeya nahandi abonye yongeye n'uzwo message na kizisomaza okay kandebe kamita mashaka part 2 Pati tuyo iravuga ngo Pati tuyo irihirangisha ya Pati tu iravuga ngo iravuga ngo nawe ni cyacu ndi nubundi cha pati tu yacyo iravuga ngo tuhere kuri David Ndahiro David Ndahiro tagusuhuje niyo commentaire yawe tuje guheraho ari hanze n'ukuri Bertrand witwaye neza kuri iki kibazo hamwe na Jane n'ukuri ni byiza cyane urakoze cyane akazi witwa Sylvie urukundo rwogere muri mwe ibyo bitero bya sekibi bizajya bifata ubusa turabikundira cyane akaza none Sylvie arongera Jane shushu mugirira icyizere none niteka ryose mukobwa mwiza kandi nawe azakubera umwizerwa Sylvie ni munda twifuriza ibyiza buri gihe mama kazi ko bita Jeanne ndayicariye arayicariye
icara imana ati mutubabarire ntabwo ari twese nje ndabakunda pe mesaga ndayicariye ubwo ivuga ndayicariye ehe birashoboka ntacyo kuri no nubwo abayicariye ubwo ntabwo abashaka kwita mucika akazi witwa Justine Nzigimana Justine mbe basha uyu mukobwa wacu ko adusebeje nk'abarundi kazi iyo mico ko atayo tugira nta kibazo turabakunda mama si mwese akazi undi witwa Claudette Habyarimana yavuze ati mpora Jenny urahatswe ahubwo nje nkora muri ibwo nimba akwiza imyaka 16 ntasabwa extrait donnaissance ahubwo numusuma ashaka umwohereza amafaranga akayarya n'ukuri nkubwije ukuri extra ntisaba recepase keretse atari kwiza imyaka 16 kiro akwije iyo myaka akoresha karanga muntu na attestation d'identité complète na attestation de résidence ntubashuke ngo ni extra aha akazi kwa José Fina dusabe avuga ati mubwire ko madamu yabimenye gahunda zihindutse umureke azagwe ahandi we yaratarangiza ibiganiro byose ngo amenye ko byarangiye ambo witwa Fiona Mugisha abo bantu b'amahoro barwanya amagambo atuje abo bantu abo banzi b'amahoro barwanya amagambo atuje ni benshi ariko mwebwe babiri nimwe muzabasha ibishinwe muzabasha ibishitani nk'ibyo witwa Liliane Mpinga nzima avuga ati wow $15,000 sub yeah yari yari ma celebrate subscribe akazi witwa Françoise na sabwe ati ndabakunda nange this way akazi witwa Anita nahazwe indaya ziragwira akazi witwa Blessing gira neza yenye abakobwa ba none ha nisutwa uyu mukobwa aragapu namwe bantu banje rugume rusosa rusosa ingabire mese ruryohereye okay ingabire Kiren bega imbeshu ubwo se ibyo yakubazaga ngura cyaryamye wagize ngo ntiyari yafushye yamba bega zigera uyu mukobwa akazi witwa Eric Bizindabye Jenny humura mwiza abarundi turabakunda ico kigorji turabize mama ndu imana amina turasaba muduhe nimero uyo mukobwa mwo bakoze cyane yo witwa Agnes Nigena yavuze ati erega muri beza cyane rata ni murwanye umwanzi wanyu mukubitire kure witwa Liliane Mpinga nzima keke ngwino hano tukote yamaye yamamagaye witwa udafite izina ewe Yesu yaragowe kweri umuntu ari mu mipango yo kuza gukora ibyo ngo Yesu abane namwe aha ndumiwe ngoma witwa gasabato abaza ati gusaba abasenye ingo z'abantu ntibabura gusa mujye mwihangana n'ukuri kandi ndizera ko mugomba kurwanya urugamba witwa Right Media yavuze ati courage n'udutima twinshi akazi witwa Mbandex ariko uyu mwana nimwe mwancuhije urumva aho mwamuhere ngo ariko uyu mwana nimwe mwamushuhije urumva aho mwamuhere kukiyemeye gushyuha se nawe suko se yari kwanga gushyuha Ndu imana amina byose nimwe mwabitumye kuki utamubwije ukuri kandi ndumva ayo ntabwo ari kandi ndumva uyo ntabwo ari umurundi none wewe kuki umuyagisha uri romantique aha mako musubiza ubundi ujye kuri patisserie aho ngaho impamvu kwamubwiye gutyo erega niyo kwababwiye kwe kwagira ngo turebe mu bwonko bwe bitewe nuko yaje iyo umuntu akubajije ubucucu naho busubiza ubundi yaje abaza ibaze niba mwibuka neza hano yatangiye avuga ngo
ngose ngo wampaye ijwi niba kuko ari Bertrand icyo jwi arishakiraga iki iyo avugana n'umuntu bakavugana yitaga n'urije se twiri kuwashaka yes iyo romantique uvuga rero ndajya nkumenyesha ko nange wamubwiraga ngo mubwire gutya se byamugoye kugira ngo twumbe iherezo rya byose kandi twamukatiye n'undi ku munsi wiyumvaga ko ari buzire buzacyaza ari buzireho si wagiye kuri patisserie chérie n'undi n'undi mu kujyaho yishaka ya none nawe dusome nkonye tunababwire finali yabyo ko byarangiye kuba bafite amatsiko yo kumenya se byarangiye gute bon ikaduye kuri part 3 ikaduhere kuri commentaire yitwa Uwineza Florence yavuze ati urugo ruhire babyeyi banje ba amina murakoze akoshe mana akoshe mana akazi yitwa yuza sinzi nta nuza ziruho ati Jane mwiza muharire kuko wamenye imana ubundi yoba barankuko wababaye ubundi yoba barankuko wababaye mu rugo rwa mbere yokama yotahura icatumye imana ikwibuka yo bese yahita benye uko imana icyo imana heri hanyuka Liliane Mpinga nzima abuze ati ibaze ngo atekereza ko yamusize ibaze kandi abizi ko afite umugore ibaze nokuri eh ako Mpinga nzima si ryo barundi ryo oya ni ry'abanyarwanda eh okay Anita ni nahazwe yavuze ati ibi bintu n'ukuri njewe twaravuganye n'uyo mukobwa ni ndaya mbaya ararushe Anita mucuti wacu turagusoza Anita Uwineza Florence yavuze ati cyakoza ndumiwe pe nzaca hi nyeretse glory mwirewe neza mutubabarire mutwereke foto y'iryo shano kandi nihangane mukomere mu rukundo rwanyu ntago ari byiza gushyira amafoto kuri social media agaragara hose mu maso ni ikosa twahana nzaca hinyeretse glory aha ndi kumva uwo musista ahubwo ari mastermind akazi witwa Franci Rambona komera imana ibaje bere Kayitesi Grace yavuze ati ndaya mbaya kabisa utafite izina ati ariko n'ukuri ni nakeza Jane uri mwiza n'ukuri kandi cyane yababa we urakoze ese ibyo ni ibintu byabayeho nari nagize ngo ni plank ana yanjye ni izina rya Yesu abantu nkabo batsindwe mururi rugo mururu rugo ni izina rya Yesu nange ndabamaganya abo banzi ibyiza ndabikundira nzabagwa inyuma ako mana urakabyara akazi twa Arisa irankunda ati ubwo numva ari ubujinga murimo arumva ari ubujinga turimo niba wubatse bikubayeho nibwo wamenya ko atari ubujinga akaza Franci Rambona muduhaye inkuru ifyoshye iryoshye akaza Arisa none ari abakobwa b'iki gihe mana baramaze gutukisha izina ryabo Jeanne ndayicariye muheza gigwe babyeyi urugo ruhire Jane amen urakoze Jane bazin Daniel ni indorera avuga ati abakobwa baragwira ariko Jane na Bertrand mushyireho ifoto ye tumurebe niba atari prank nk'abandi bose birabujijwe masheri ahubwo wari kuza inbox tukayikwihera kuri nimero zacu akazi ndu utafite izina ati uwo mubi nakabasenye yagatsingwa pe akantu dufite izina Jane and Bertrand nuko ndabakunda cyane ibaze ubundi se koko abantu ari abagome nkubwo umuntu yaguhora iki njyewe ndakwikundira cyane ariko uranyumvira iyo nshinzi mbaga sibo mbaga kubi abo bagenze ndahazi bashinzwe abo mbanga kubaho bangeze ndahazi bashinzwe barumvanyemo da bashizwe baramuvanyemo police imana ijye ibampera umugisha mba nifuza kubonana namwe ndabikundira cyane yitwa nde yitwa nazina ririho ngo yuza yazatwandikiye ko nimero zacu ziba ziri ku kiganiro aha akazi witwa nanone ni kwikora Vanessa yavuze ati njye ndabikundira pe akazi twa Liliane Mpinga nzima nanone ariko Lili mukobwa wanjye ati ngo azabimukorera yishime abakobwa turarushye pe ariko cyakeke
kizi nubwenge ngo nabanze arebe ko Jenny atari kumwumviriza yego we aba we mujura koko kesiye niyo ngere ati ico ni ikiburandero cy'umukobwa bo cyakora nkomeje kumirwa isigeze kure pe ntibyoroshye uyu mukobwa ntibyoroshye nukuri turekere aho dusome tubumvise finali tubumvise na finali finali yabyo ikintu yagenze byarangiye asabye imbabazi atusaba imbabazi ababyitaga prank ntago yari prank ya kandi ntago dushatse kugarura ibintu byarangiye ngo tubinge tubigarura aha ahubwo twagira ngo dusome comment z'abantu nkuko nubundi tujya dukora ibiganiro dusoma comment z'abantu kugira ngo mutabona ko tuba twabirengagije reka dukine ijwi rye adusaba imbabazi gusa natwe mu mitima yacu twaramubabariye ya sibyo cyane ntanje Mamja, murabu mwese neza nanje ndamwese neza hama nashaka ndabasaba imbabazi ku bintu byabaye byose kuva mu ntango gushika bihere nitahuye nukuri ndumva mbashuwe mu mutima wanje ndumva nta mahoro mfise ndumva nyine meze nk'umuntu bonsibi mfise ndumva nguma mfise amajwi niyagiriza mu mutima none ndashaka ndabasaba imbabazi ku byabaye byose byose mumbabarire n'ukuri ndabizi muri abana b'imana muri abantu b'imana murasenga ndasabye imbabazi mumbabarire numve ko nabohoka mu mutima ndabinginze ibyo nakoze byose mubyibagire n'ukuri imana itso bampere umugisha ndumva nyine nabohoka mu mutima hamwe no kumva mumbabariye hama ikindi naco ndasabye imbabazi abakunzi banyu ndasabye imbabazi imbabazi abafana banyu ndasabye imbabazi kugira umuntu wese uba yarabonye ikiganiro cyangwa se mwamubwiye inkuru yanjye umuntu wese ari wese ambabarire abarundi abakira abantu bose babakurikirana ndasabye imbabazi bambabarire ndasabye imbabazi ndazikuye ku mutima ndasabye imbabazi nitahuye ibyo nakoze mumbabarire n'ukuri ntabwo bizasubira ndabinginze mumbabarire numve ko nabohoka mu mutima saba murakoze imana ibampere umugisha nibaza ko mugiye kumbabarira isobanura umugisha utagabanije murakoze kayo nguko byarangiye asabye imbabazi kandi usabye imbabazi arazihabwa gusa bimubere isomo yumve ko ibyo atakwifuza ko byabamubaho igihe azaba yubatse urugo atabyifuriza na mugenzi we hari ikindi ugerenzaho ngo dusoze shiri yego twasoze n'umwanga ubwo tukitangira ya gusa njyewe ikintu njye navuga mu by'ukuri yarakosheje nawe arabizi kandi nawe abyumve kuko niba umuego nyuma y'imbabazi nta rubanza ariko niba yaradaraza umuntu nawe bakamureba mu mutwe byo yarafite gahunda pe yo kuza byo nihame ibyo nihame ntabwo yari pranka natwe ntabwo yari pranka kwakinye cyangwa iki byo byari ihame yafite gahunda ahubwo kuba twaranze ko aza akagira aka nta muntu yari azi mu Rwanda kwa twaranze ko aza ku buryo agira gukira hari n'abavuze ngo mbese ngo yace ngo yaza ngo anyuze yari guca Tanzania twari bibabwiye nawe yabitubwiye agatunguka za rusumo urumva rero ni gahunda yari afite kandi yawe ipanze yari kwa kumureka kaza mu Rwanda kwamara kuza mu Rwanda tukara tumureka sibyo niba twahita tumureka rero yari kugira ute yari kubaho nabi ugasanga agize ubuzima bubi cyangwa se ugasanga bimugizeho ingaruka nyamara twebwe ntabwo turi abagome ahubwo impamvu twanabihisemo ko biza ku kiganiro tubikoramo ikiganiro ni uko mu ngo nyinshi birimo kandi ibiganiro byacu birabifasha ingo cyane birabishingiye ku ngo rero n'isaha none hari abantu barimo kubinyuramo ariko nkajya nkubwire ngo ni byiza kuba yarasabye imbabazi yego ariko kuba yarasabye imbabazi nawe bibe byaramuvuye ku mutima nibibe ari bya bindi byavuze ati wenda ati se barambona gute baragenda gute bibe ari byaramuvuye mu mutima we twebwe nta kindi kwakora iyo umuntu asabye imbabazi zibari imbabazi twebwe twaramubabariye atarana bikora twe twamubabariye kuko twavuze ati uyu muntu
niba turimo twaramudereze turamwumva tumuvanaho amagambo urumva kumuderega gutyo twitwe kwamaze kumubabarira rero yumva tekanye twaramubabariye dushimirana n'umukunzi wacu witwa Anita Anita nawe turagushime cyane nawe yabigizemo uruhare yabigizemo uruhare cyane kuko burya wewe nyine ngira ngo ntire no gusaba imbabazi ntire no gusaba imbabazi yabigizemo uruhare kandi uruhare rukomeye cyane turabimushimira nawe mu byukuri kuba buriya yarukuye ubuzima bw'umuntu reka yarukuye ubuzima bw'umuntu niba yakuko yasabye imbabazi yabikuye ku mutima kuko hari uwo yabikorera ntibimugwa amahoro ugasanga bimujyanye kure cyane usanga ibyo yari kuzisaba bimuvuye ku mutima atarenze abwirizwa n'undi ngo basaba imbabazi just uyabyibwiriza akavuga ati eh ndarukonesa ko nakoze amakosa ariko nsaba imbabazi ariko yasabye imbabazi biturutse kuri Anita Anita namubwiye ati wabohotse wabasabye imbabazi ukabohokana n'abantu ariko se wateye intambwe ngo asabe imbabazi azisabe ariko ntacyo kuba yaraba yarabikoze bya nyirarureshwa yaba ari ibindi bye biramureba twebwe cyambere n'imbabazi twebwe twamuha imbabazi cyane usaba ibere isomo n'abandi bana b'abakobwa baba basenye ingo z'abandi kuko muri komenti yaraho twasomye umudamu avuga ati nanjye byaranshikiye ubu ngubu ndi mu ngaruka zabyo ubwo urumva umudamu wanditse komenti yasenyewe n'abakobwa cyangwa se n'abagore bagenzi be mu by'ukuri niba uri umukobwa uteganya gushaka hari urugo wifuza kubamo hari umunezero w'urugo wifuza kumva niba ari wifuza kumva uwo munezero w'urugo rugo uko ubyifuza wikwifuza kuba wajya gusenyera n'undi ne wakenera kuzashaka urugo yumva yateganije cyangwa se yifuje imbere y'Imana kuko burya urugo ruravuna iyo mujya kuteritana mugasabana urukundo mugakundana mukagezaho muvuga muti tugiye kubaka urugo uba wifuza kuzanezerwa guhirwa muri urugo rugo ukanezerwa karyoherwa n'ubuzima bw'urugo rero ntuzifuze ko hari undi waza kukuvangira ngo yumve ko urugo rwabo cyangwa se urukundo rwanyu rwazama gatotsi bigizwe n'umwana w'umuntu kwa kundi utabyifuza nawe wishaka kubihemukirira abagenzi bawe kuko ibyo wifuza imbuto bibaniza usarura niba ubiba kuzasenyera urugo rwa mugenzi wawe nawe Imana izatuma haruza kugusenyera kugira ngo wumve ubabare wababaje wa muntu ariko niba wifuza kuzagira urugo rwiza ifurize n'abagenzi bawe urugo rwiza ikindi mwigira amashyari ku bantu niba nje Imana arampaye umugabo muvuga kutankwiriye koko Imana yabonaga ko bikwiriye wikwifuza ko wa mubabaro w'urugo rwa mbere nagize watuma nongera kugira umubabaro wibyifuza ko nubyifuze byanga bikunda nawe bizakubaho rero tugire umutima wa kimuntu tugire umutima uciye bugufi cyangwa se umutima wumva ko mugenzi wawe wabayeho neza nawe wabaho neza yishimye mu rugo rwe nawe wazagira igihe ukagira urugo birashoboka ko waba ufite imyaka myinshi utaragira urugo ukiri umukobwa ariko Jenny wa ku myaka iyi n'iyi ikamuha Bertrand ntago Imana itoranya ku butoni ahubwo itanga ukwishaka nawe ufite uwawe yakugeneye kandi igihe uzamubona uzavuga uti koko Mana warankerereje ariko urantegeye wampaye umugabo nakwifujeho rero ahubwo gutegerezanya ishyari tegerezanya kwizera Imana no kubona ko ibidashoboka yakoreye Jenny nawe izabishobora ibinyujije mu bundi buryo no gushyigikira abantu dushyigikire wumve wishimiye urugo rwanjye nawe izaguhurwa kandi rugushimisha nanjye ndwishimire ko yaguhaye urugo rwiza nakwishimariga mbonye ko Imana igushekeje nkuko yansekeje ya ndumva ari ibyo ya nibyo ngibyo nanjye shiranye ndamushinya cyane akagurekanye kaza ubwenge tansiyo kaza ubwenge mumvisha amagambo kavuze nta muntu ushobora kuyavuga niba kiye bashobora kuyavuga yes kaza ubwenge kubi ya afite mu mutwe afite n'ubwiza by the way rero nibyo ngibyo randi navuga sinzi niba wenda dushimira abantu bakoze subscribe abakiza nimuze byondeho asigaye ibindi nukwitaramira nta kindi mana ibaho umugisha ciao ciao. Thank you.